ubu ngubu tuvugana turi kumwe n'umuvugizi w'ikipe ya Rayon Sports, ni bwana nkuru nziza Jean Paul, ni mugenzi wacu nubwo ari umuvugizi. Jean Paul waramutse neza. Mwaramutse Sidik ndetse na Yvonne. Amakuru yawe? Amakuru ni meza, ndabanza mbashimire nka radio Beyond BFM. Icyambere mbashimira nuko nk'umunyamakuru mugenzi wanyu wenda ntabwo ngikora cyane kubera n'izindi nshingano mba mfite, ariko ngerageza no kumva abantu benshi. Navuga ko muri sport hari akantu kitandukanyiriza umwazanye, urakumva ugahita ukumva gatandukanye ni n'abandi uko dukora cyangwa uko twakoraga. Hari akantu k'uburyo hari ibintu bishyashya dusigaye twumva, uburyo mugerageza kuvugana n'abantu rimwe na rimwe, ubundi twe turabyita guha umwanya ba nyirabyo babyivugira. Ni kimwe mu bintu bya mbere narinzi ko ningera muri studio bwa mbere nzabashimira. Hari itandukaniro na muri gukora, ubwo mpamya ko ari n'umurongo mwiza mushobora kuzaduha nk'abagenzi banyu natwe tukaba twabikurikiza. Abantu benshi bajyaga bakunda kubyibaza, ariko hari akantu k'itandukaniro. Ya nubwo wenda bitaraba igihe kinini, oya bizaba twebwe mpamya ko hari indi nitafari nitafari dushaka kugera twubaka kugira ngo sport yacu itere imbere. Sport yacu ntago izahora ari yegere hari iyo yegere, ariko hari n'uburyo birashoboka ko iyo yegere abantu badasobanukiwe ibyo barimo. Twe nukuza rero buhoro buhoro tugera dufatanya twumva ibintu kimwe kugira ngo sport yacu muri rusange ibe yagira gute yatera imbere. Yvonne, abantu rero bamwumvishe ni umuvugizi wa ekipe ya Rayon Sport, Jean Paul nkuru nziza yamaze kugera muri studio zacu kuri uyu munsi. Jean Paul ubundi BNB Sport Insight ni ikiganiro cy'amakuru mashya, nawe tuzaniye amakuru mashya muri Rayon Sport avugwamo. Rayon Sport ihorana amakuru mashya, ntabwo biragoye ko wavuga ngo nta miranzi ba muri Rayon Sport. Biragoye, buri munsi bafite akantu gashya. Nabareye ubwacu dukunda ibintu bishya. Niba nta mukinnyi twaguze nta kipe ufite ngo Rayon Sport idatanga amakuru, ubwo ntago ari Rayon Sport. Nta ntijo ntibishoboka, bahita bavuga se ni yawe wenyine, tugomba kubisangira. Usibye no kuvuga ngo ni kuri radio cyangwa ku zindi platforms zitandukanye, no kuri telefone zacu umure yaraguhamagara akakubaza ati ikipe yanjye imeze ite, kandi ni inshingano nyine ugomba kumuha amakuru. Yego, kandi buri gihe abahari rimwe na rimwe, ariko bikaba ko Rayon Sport igira ibintu byinshi abantu baba bashaka kuba amakuru yari menshi basobanukirwa. Hari aba yisobanurira ku buryo butandukanye, hari ababa bayahawe ku buryo butandukanye, bikasaba ko umuntu ashobora kuba yayasobanura neza kugira ngo ayayungurure abantu bagire amakuru koko afatika bashobora kuba basangamo. Nkuko rero wari ubivuze, amakuru ubu ngubu ari muri Rayon Sport, navuga ko icya mbere ni uko abareyo na Rayon Sport muri rusange amakuru ajya guhura neza n'andi makipe atandukanye. Usibye ko twebwe tuba tunavugwamo byinshi, hashize mugira byinshi, hashize amezi atanu rwose turi oya, ariko ngere turi kuri front page. Ngewe nagira ngo ushimire mwaduhaye amakuru, badufashije akazi. Yes, muri COVID-19 cyagiye cyaguma mu rugo, nzi twari kubaho gute Jean Paul nawe kuri mugenzi wacu, ubwo hise ngukira muri situation yacu. Nzi twari mu butayi. Yego, rimwe na rimwe hari igihe abafana kubyakira bigora, ukumva buri munsi ikipe umuntu igaruka buri munsi, ariko ikipe yacu buri munsi niyo ibyo biganiro by'amaradiyo atandukanye, ariko nyine niko kuri kuba. Rayon Sport ni ikipe ikomeye, ni ikipe ikomeye, ikipe ibikunzwe n'abantu benshi, ibigomba kuvugwa kenshi. Nicyo naringarutseho, navuga ko nyine amakuru ari amwe tuyasangiye n'andi ma ekipe, nuko twebwe yacu avugwa kanamenyekana, ariko twabaye muri guma mu rugo turasohoka, abakinnyi batangira gukora imyitozo ku giti cyabo aho babemereye kuba bakwirukanka, ariko banirinze, ariko nta mikino yari ihari, ni ukuvuga cyangwa imyitozo, ku buryo twavuga ko hari andi makuru yari yihari. Ikindi ni uko COVID natwe yatugizeho ingaruka nk'uko n'andi makipe ku isi yose yayagizeho ingaruka, mukanya numvaga muvuga Arsenal, ariko by'umwihariko twebweho byabaye ibintu bikomeye, kubera ko ubusanzwe Rayon Sport navuga ko ikintu cya mbere kiyitunga ni rosete zo ku kibuga,
twebwe rero navuga ko ari twe ahubwo twahereweho kuko twagize ingaruka zitandukanye zigendanye na COVID kuko umwaka ushize ubwo wajyaga kurangira ari abakinnyi muzi twari twohereje nko muri mu Bushinwa ho bavugaga ibintu bya COVID ntitubyumve kumvaga ko itagera hangaha cyangwa rimwe na rimwe tukanavuga ngo abo bakinnyi banatsinzwe ariko batubwira ko ibikorwa byose by'umwihariko n'iby'umupira w'amaguru babihagaritse batazi n'igihe bizagarukira hari ibyo twari twumvikanye hari amafaranga runaka twumvaga tugiye kubona ku buryo ikipe izasurviving ibyo byose twari twizeye turabibura bitewe na COVID hanyuma turavuga tutari ko hashobora no kuba plan B tugakomeza tugahangana cyane ko twari no ku mwanya wa kabiri dukubana n'ikipe ya mbere ya APR kugira ngo tureko twatwara igikombe ku itariki 14 z'ukwa gatatu tugiye kubona tubona match rwose ari saa 9 ndumva ari saa 9 zuzuye yego masaha y'isasa barumva bafana batangiye kujya ku kibuga hari n'abari bahageze hari bati ntabwo muri mwinjire muri stade kubera icyorezo cya COVID-19 urumva twahise dusa nk'abakubiswe n'inkuba ubwabyo Rayon Sports kugira ngo ikine nta mufana zambaraga zayo no kugira ngo itsinde no kugira ngo ikine wa mukino mwiza ya pressure hari giye bigorana tugira resultat mbi turanganya ndetse ntibyanarangiriraho ngaho tubura n'amafaranga kuva uwo munsi dutangira guhangana n'ingaruka za COVID nubwo byari byaratangiye mbere ariko noneho dutangira guhangana kugeza uyu munsi navuga ko rero koko twahuye n'ibibazo byinshi ariko bina buryo kibi no kuvuga ngo wahuye n'ibibazo ariko ntago byigiyemo duhuye n'ibibazo byinshi kugera uyu munsi ariko amasomo ni menshi ku buryo agiye kudufasha kubaka noneho umusingi w'ibyiza biri imbere ya arakoze cyane Jean Paul umuvugizi wa ekipe ya Rayon Sports wenda ntago turi bugaruke mu birihari kuko ibihari turabizi twanabigarutseho cyane ku munsi weje abantu banagene kuri YouTube channel yacu ngira ngo ibirebana na Rayon Sports n'amategeko turabizi uyu munsi abantu tumaze iminsi tubigarukaho cyane iby'amategeko tubiharira urwego rw'igihugu rw'imiyoborere ubwo na Rayon Sports hagati yabo uburyo bazashyira ku murongo birebana n'amategeko Jean Paul icyo B&B Sport Inside yamutumiriye no kuvuga ngo nubwo hari ibyo bibazo n'ibindi birimo birashyirwa ku murongo by'amategeko ekipe iri ibayeho gute iri mu biki abakozi ba Rayon Sports bari ishusho y'ikipe muri rusange ihagaze nicyo ngicyo ngira ngo Jean Paul twagutumiriye ikibazo cya mbere ekipe iri hehe uyu munsi ya Rayon Sports murakoze cyane nkuko nari maze kubibabwira ubwo habayeho gahunda ya guma mu rugo ubundi ikipe tuvuga ko akenshi ubuyobozi buyibazwa iyo iri nko gukora imyitozo iri muri lokali iri gukina nibyo twari tumenyereye muri make bari mu kazi bari mu kazi ariko murabizi ko habayeho ko Rayon Sports ishyira abakozi bayo muri chômage technique iyo chômage technique rero yari y'amezi agera kuri atatu yamaze no kurangira yararangiye ndetse ariko abakinnyi tukajya tuganira mu bibazo byose twari turimo twaraganiraga yaba abagenda abahaguma abarangije amasezerano kugira ngo turebe ko ikipe twazayigumana cyane ko no kugira ngo tuganire tubonane nabyo muri iyo situation byari binagoye ariko twababaga hafi uyu munsi rero navuga ko ikipe ihari iyo umbajije ngo ikipe iri hehe irahari icyambere nuko nta kibuga cy'imyitozo turajyamo natangiye mbabwira ko abakinnyi ubu ngubu bari kwikoresha ku giti cyabo tugerageza gukurikirana ndetse tukanamenya niba ubwabo banaganira bafite aho bahurira bafite uburyo baganira bafite n'abayobozi babo b'abakinnyi ku buryo tumenya amakuru yabo umunsi ku wundi twagerageje rero kubafasha cyane ko nababwiye ko ibijyanye n'amafaranga uko twayabagombaga ntitwari buyabone ariko nubwo twabashyize muri chômage technique ntabwo twifuje ko abakinnyi bacu bagira ibibazo byo kuba babaho nabi bashobora kutabaho uko bari babayeho ariko bakaba bagira uburyo babaho ariho mwagiye mwumva amatranche agiye atandukanye twagiye tubahamo amafaranga hakabamo noneho no kuza kubahemba twari tubarimo ibirarane by'amezi abiri tubahembamo kimwe kubigendanye n'ubushobozi icyo gihe twari dufite hanyuma ariko tuza no gukomeza kubegera tukaganira tugeraho tunabahana fan club
buri mukinyi akagira fan club imufasha byatumye byibura basurvivinga muri cyo gihe kitari cyoroshye natwe twari turi kwirwanaho ku kintu cyari kije kitugwa hejuru tutari twiteguye hanyuma abakinnyi rero ubu ngubu navuga ko harabo twaguze hari nabo twari turebe kuba kubari mbere ko twinjira ku baguzwe abahari nibyo wabigarutseho mwabakize muri chômage technique yararangiye ise yimaze kurangira mwababwiye iki mwongeye kuganira nabo uyu munsi babayeho gute kuko ibya bivugenda bivugwa bahiruka amafaranga yaya ndi mwabahembye ejo bundi nibyo ntabwo ntabwo mubeshya ariko igihari nuko nyine biterwa nuko bari muri chômage technique irangiye ejo bundi burero hari n'ibindi bibazo byinshi ekipe yarwanaga nabyo navuga ko bimwe byamaze no kubonerwa umurongo ku buryo ntari buze no kubitindaho cyane ariko abakinnyi nkuko waro bivuze barahari icyambere nababwira nuko kuwa gatandatu uyu munsi ndumva turi kuwa gatatu kuwa gatandatu nejo bundi tuzagirana umwiherero w'umunsi umwe n'abakinnyi umwiherero uzatangira ku isaha y'isaha 3 umwiherero rero wenda si ngombwa no kwamamaza ariko uzabera hirya gato ya Kigali abakinnyi bamaze kubimenyeshwa ndetse basabwa no kutabura umwiherero rero n'umwiherero tuzaganiramo igihe kigera ku mezi 5 tumaze kuko niba mwibuka neza football yahagaritswe ku itariki 14 z'ukwa gatatu uyu munsi turi ku itariki 12 urumva ko ari hafi amezi 5 muri aya mezi 5 ibibazo tumazemo iminsi dusasa inzobe tuganire tunaganira uko twabivamo ndetse hagira ibibazo binakemuka hanyuma twihe n'intego y'uburyo tugiye gutangira sezo itaha nibyo biri ku murongo w'ibyigwa ntabwo rero ari abakinnyi gusa ndetse n'abakozi bose ba ekipe bose tuzahura kuri uyu wa gatandatu urumva twihaye amasaha hafi arenga 10-10 nangahe fete n'umwiherero gusa sinzobe nkwanga komite mubabwira mubereka situation y'ikipe tuzabereka situation ya ekipe kuko naguciye mu ijambo babakinnyi abenshi mubafitiye ibirarane byabi byari kritemo n'iby'imishahara ubwo ngiye hita nibaza abo bakinnyi ubwo abo bazaza babemere ko bazaboneka eh ntago bareka kuza kuko turavugana kandi n'abakozi bacu kuko kuba umuntu umufitiye ikirarane ntabwo bikuraho ko ari umukozi wawe keretse ahubwo utakemera urumva ikindi nuko abo bakinnyi bose twamaze kubemforma bagomba kuza tukaganira ikindi muri ibyo biganiro nyine nibyo bizavamo ibisubizo burya burya nyine igituma uzanabibonana na kenshi inama zirubaka na mbere tuzumva ibibazo bafite nibite nibyo bifuza natwe tubyanze bikunze tuzajyeho hari ibisubizo tubafitiye tuzajyeho hari ibisubizo tubafitiye ndetse nibyo tubereka niyo mpamvu dushaka ko tuganira tukisanzura buri wese akirekura akavugisha ukuri akavuga uburyo muri rusange y'amezi 5 ya mugendekeye ariko ngarutse gatoya nta muntu wenda nuko ari abakinnyi ariko nta muntu wakabaye yumva nyine chômage technique taramurebaka cyane ko ekipe ntabwo ariyo yazanye covid kandi ekipe guhemba kubera ko wayikoreye akazi nawe ntabwo wayikoreye ibyo wayigombaga urumva ko hagomba kuzamo flexibility no kuvuga ko no koroherana ku mpande zombi tukaganira ariko tugakemura ibibazo icyo uwo mwiherero ubereyeho nuko tuzaba tugiye gukemura ibibazo tukabiganiraho kandi tukahava tubikemuye tukaboneraho no kwerekana staff technique tukayimurikira abakinnyi n'ubwo babizi ko bahari ariko ntabwo barahura ubundi tukabona kugenda tutangira noneho no kubiganira byumvikane hari ibibazo byari bimaze iminsi bitatumaga abantu n'ubuyobozi bunahumeka kugira ngo be bwajya mu kuko ntaguce mu ijambo yuganiriye n'umukinnyi wa Rayon Sports akubwira ko atazi niba ubuyobozi bukibaho president yitaba kinyo wambwiye ngo president amaze kumuhamagara ishuri 10 ntanyitaba ubwo nyine ubwo ushokusanga na Jean Paul atamwitaba n'urugero nanze urumva hari ikintu cyuko komite ya Rayon Sports na Rayon Sports nyirizina mwagiye ku Rwanda abakinnyi mu basigagati reka ngaruke mako kuri ako kantu hari gihe wende information rimwe na rimwe
bo muri mwari mutangiye muvuga ngo twabahaya makuru ariko n'abanyamakuru namwe ntago mwatubaniye ku ruhande rumwe kuko akenshi mwibandaga ku ruhande rumwe en fait ariko nta nubwo nanabarenganye harimo ibibazo byinshi rwose ku ruhande rumwe ariko nta mukinnyi president yanze kwitaba ariko sinibaza n'impamvu umukinnyi yumva ko umuntu wa mbere agomba guhamagara ari president n'ukuvuga buri muri equipe umukinnyi ahamagara buretse dufite inzego nyinshi zitandukanye ahubwo no kwenda mutazimenye oya sinibavugiye n'abakinnyi bazimenye umukinnyi amenye ngo yahera kuri barabanga barabazi barabaza ahubwo nuko yagiye kuguha makuru ahita ashaka uburyo yaguhamo bigendanye n'icyo yifuza namaranga mutima yaramukanye ariko barabaza no kuvuga ku rubuga rwa equipe rw'abakinnyi babanaho na team manager n'ubusanzwe niwe bagezaho ibiba abakinnyi bashobora kubigeza kuri capitaine bakurikije hierarchy yabo hanyuma abakapitaine bakaba baganiriza team manager team manager nawe cyashinzwe no guhita ageza information cyangwa se ibyo bibazo by'abakinnyi kuri kubuyoboza ntabwo navuga ko koko ibibazo bitarimo cyangwa bitabaye byarabaye cyane ko nyine niba wanahembwaga none bikaza kugeraho ujya muri chômage technique ni ari n'ikintu utarumenyereye kinabaye ku buryo utanabona cyangwa se utana kontrola ubwabyo nibwira ko bishobora guteza nyine ako kantu ka ko kugutungura ko kugira ikibazo nicyo kintu cyambere dik nagarukaho ibyo bibazo byarabaye ariko nta mukinnyi gendanga kwitaba giye nka Jean Paul n'ikimenyimenye abenshi turanaganira turanavugana turanagendana abenshi tuba tunangana ariko nkangi rwose nta kibazo kinavuga gihambaye cyane gihari usibye kuvuga ngo twahuye nibyo tutari tumenyereye rimwe na rimwe ni nabyo mwanagarukagaho na ya mategeko none se nk'iki kintu bita chômage technique ushobora gusanga umukinnyi ari bwo bwa mbere cyumvise ya birashoboka birashoboka ibyo byose rero kubera ko ari bishya bikaba byagutungura bikaba byakubera ikibazo noneho bikanakugiraho n'ingaruka z'ubuzima igituma rero duvuga ngo duteguye uwo mwiherero tuganire burya hari igihe igihugu kiba kidafite diyama kidafite zahabu ariko ugasanga nyine gikora inama ese ko dufite ibibazo plan B ni iyihe byagenda bite inama rero zirubaka inama ubwazo iyo zibaye mukaganira mugacoca ibibazo mugashaka ibisubizo hari igihe rimwe na rimwe ziruta n'izo zahabuna diyama mushobora gucukura nibwira ko iyo nama izagira akamaro gakomeye cyane ku buryo hazigirwa ibintu byinshi kandi ikindi nuko nuwo mukinnyi ushobora kuba ufite icyo kibazo cy'uko atitabwe ubwazana azaboneraho kwisanzura bibaze none ahabwe ubwo abakinnyi babuze perezida bazamubona abakinnyi benshi bavuga ati perezida twaramubuze ni nayo mpamvu yaradutereranye ni nayo mpamvu nyine hazabaho uwo mwiherero hakabaho gusa sinzobe hakabaho na no kumvikana n'ubworoherane muri bya bindi navugaga cyane ko impande zombi ntabwo zakoze ibyo zasabwaga ariko nk'ubuyobozi twagerageje kurwana ku bakozi bacu ku bakinnyi bacu kugira ngo babeho ya babeho harakoze cyane Jean Paul niwe tukiri kumwe ni BNB Sport Inside n'umuvugizi wa ekipe ya Rayon Sport birumvikana ko komite yanyu iracyahari bitewe na nibyo RGB yatangaje buraza kuba asobanura byinshi hari ibyo ngibyo waruvuze ngo n'umwiherero ni kuwa gatandatu yes ni kuwa gatandatu ndumva zaba ari ku itariki 15 ni 15 kuwa gatandatu kuri Assomption nibwo rwose tuzaba turi kumwe tukagaba abakinnyi bose babamaze kwemera ko bazaboneka ndavuga sofa abo mugifitiye bakitwa abakozi ba Rayon Sport ubwo abenshi bari muri chômage ubundi iyo tujya tumva yuko chômage technique akenshi kigo cyashize abakozi muri chômage technique edirangiye kirabagarura cyakigabanyo kikababwira ati ntabwo tuzakomeza burya rero iyo wongeye aba bose bazaza na abakozi ba Rayon Sport bazaza burya rero iyo wongeye ukabatumira ukababwira ati nimuze ubwo uba wabagaruye mu kazi ubwo igihari nuko icyambere ubwo bivuga ko inama yo kuri wa gatandatu ni inama igarura abakozi ba Rayon Sport mu kazi cyane mu kazi tukanaganira tukategura sezita ikindi nuko
aba bakinnyi rwose barahari ubwo maze iminsi nanabumva namwe oya kuko munibaza mutwe oya nabantu bose ariko batundi Rayon Sports ifite abakinnyi Rayon Sports iriho ifite abakinnyi kuko ikipe burya nabakinnyi igisubizo cy'ambere rero akenshi ni urabiza bareyo niyo tudakina niyo dukina turavuga rwose batuganira niyo umukinnyi umwe agiye turavuga tuti karabaye urumva ariko akenshi abayobozi nyine igituma baba banariho no gushaka ibisubizo ntabwo bavuga ngo ntuzahura nibibazo bibazo muhura nabyo ariko uburyo byikuramo nini nacyo kikugaragaza nyine kuri umuyobozi ubu ngubu ntabwo nk'ubuyobozi ntabwo turabafana twe turabayobozi abayobozi rero bafata ibyemezo rimwe na rimwe bararamye ariko ntabwo bareba ibyaha hafi bareba ibyejo n'ibyejo bundi ni nayo mpamvu usanga rimwe na rimwe ku bakunzi ba ekipe yacu hari bamwe bababara akaba yababara cyane kubera icyemezo cyafashwe n'ubuyobozi ariko rimwe na rimwe ntari bumenye wenda niyo realite ntari bumenye n'iki ariko ugasanga icyemezo ni kiza hari ibyemezo byinshi twagiye dufata abafana cyane cyane bishingiye ku bakinnyi abafana rimwe na rimwe ntibabyishimire ariko ugasanga imbere baravuza bati nyamara aba bantu batekereje neza kubera ko batarababona bari mu kiboga uyu munsi navuga ko Rayon Sports bwabyo murabizi ko twari dufite tumaze umwaka tumaze imyaka myinshi dufite academy ya Rayon Sports ariko navuga itaritabwagaho uko bihagije gukora sho kuyikora ariko ntago Rayon Sports yita Rayon Sports yahembaga abatoza ibinyanza hanyuma ikanatanga ibikoresho baro imyenda murabizi ko biciye kubafatanya wa mufatanyabikorwa wacu ariko binari no mu masezerano nyine twabaga dufitanye ntabwo n'uyu munsi rero twabiritse ariko igihe ikintu cya mbere nari nshatse kugarukaho nuko iyi academy noneho yaje gutanga umusaruro dukora selection tunareba hirya no hino tureba abakinnyi bari hagati y'imyaka 17 na 21 tuzamuramo abakinnyi 10 abo bakinnyi wenda byaje kumvikana nabi muri academy muzayememo abakinnyi 10 twazamuramo abakinnyi 10 nagashya kumva equipe isho kuzamura muri academy abakinnyi 10 n'abakinnyi bazamuye n'umutoza Kayiranga Baptiste niba tuzi ko ari nibintu bya kenshi ni nayo mpamvu twamuhaye niyo mirimo ni umuntu uzi Rayon Sports nari no kubikubaza ubundi Kayiranga Jean Baptiste twumva ngo uraza kubigaruka ni nabyo nari ngiye kugarukaho Baptiste Kayiranga ni directeur technique wa Rayon Sports ubundi ahabwa akazi yari afite inshingano eshatu ko agomba kwita kuri ikipe ku ikipe nto yabana ariko akungira agakurira babandi noneho bambungira nabo bari muri inyanza baracyahakorera nubundi ariko tukagira noneho nabandi bahangaye kigaruro byuka ko akora na selection hitabiriye abana barenga 400 uyu munsi rero yaduhaye yakoze selection aduha na produit y'abakinnyi bagera ku 10 abo bakinnyi 10 Rayon Sports yabahaye amasezerano y'igihe kirekire ariko yabana ku buryo uyu munsi ntabwo target ya mbere ari ukuvuga ngo bagiye gukina mu ikipe nkuru oya ahubwo tugiye kubashakira kuko nahise mbona ubutumwa mbona ati Rayon Sports igiye gukinisha abana niko iryo jambo ryaragarutsweho cyane ubu ngubu icyo duteganya ni abakinnyi dushaka gutiza mu makipe ku buryo mu myaka mu mwaka umwe ibiri itatu tuzaba tubagarura noneho ari abakinnyi bacu n'ikimenyimenyi tuzanabatiza abari twe tuzajya tubahemba ku mafaranga makeya ajyanye n'imyaka yabo ku buryo batazifuza aho bazaba bagiye ni proje rero ndende twakorewe na Kayiranga Baptiste kandi tuzi ko ibyo bintu ari ibintu bijye ku buryo bizatanga umusaruro sinabwo bwa mbere akoreye iyo proje Rayon Sports yagiye tuzamurira abakinnyi benshi bagiye batandukanye hanyuma twaguze hari abakinnyi twari dusanganywe ubwo abakinnyi musanganywe ubundi abasigaye nabaye ni bangahe nibona ari ngiye kuko abantu bavuga ko Rayon Sports itagira abakinnyi Jean Luc niwe muntu wambajije icyo kibazo kenshi ngize amahirwe ndanamubona ariko waramutse Jean Luc waramutse neza
Sidike ko munanda ashaka kumvuga. Sidike ugushira pembeni nawe. Umunanda ashaka kumvuga. Kuko sina jarike gusa, jarike n'abandi benshi. Abantu benshi bavuga ko ubundi mufite abakinnyi. Uziko hari igihe nanjye wakimbazaga nkahita mvuga ntese koko nta bakinnyi dufite ku mutima. Ariko nkasanga turabafite. Dufite rero abakinnyi uyu munsi bakuru bagera kuri 26 abakinnyi 26 navuga bari mu ikipe nkuru no kuvuga hari abakinnyi barangije amasezerano baragenda noneho hari nabakinnyi twongiyemo nabakinnyi 26 iyo rero tujya kuba ugiye nabandi 10 bakaba nabandi 10 bakaba 36 kuko n'umutoza urumva twari twatangiye gushaka ese ni ayahe makipe dufitanye umubano mu kicuro cy'ambere twatizamo abo bakinnyi cyane ko abakinnyi twato abo bakinnyi twazamuye n'ubu ngubu naguha n'urugero naye aya makipe yageze ndumva muri ari muri cardo finali ya deuxième division niba tari wikiyemo harimo abo yashaka kudutira menshi ariko umutoza umutoza uyu Gibukasa arabyanga kigera manyi maze kubona situation ya equipe aravuga ati afatanyije na Baptiste ndetse n'aba muri komisiyo ya recrutement aravuga ati mube mubaretse nzabanza abakinnyi bose nabo nzongeramo mbajyane mu kibuga ntoranyemo abakinnyi numva nzakoresha muri isezo hanyuma ngire nabo ntiza tugire nabo dutiza tubyumvikanyeho ubwo urumva twahise duha utwahise tubiharira abashinzwe technique mu ikipe cyane ko bavuga ko bafitemo abakinnyi ariko nkuko mwari mumbajije wenda nimushaka n'amazina ndaza kuyagarukaho nayo urayagarukaho mu kanya reka tubanze gato dufata karuko tugaruke turacyari kumwe n'umuvugizi wa ikipe ya Rayon Sports atubwira cyangwa tuganiriza kuri ikipe nyirizina ya Rayon Sports iteguye gute imundi irahari n'amarushanwa yiteguye kuba yazakina muri sezo itaha ngira ngo nibyo wari urimo uravuga kuri izo gahunda zitandukanye mutoza ndetse na staff technique na departementanyo ya technique zageze bagize ngo byumvikana ko muraza kuzamura abakinnyi 10 biyongera ku bandi bakinnyi basanzwe bahari twihuta ubundi abakinnyi musigaranye uyu munsi Jean Paul wihuta mu mazina batubwire uyu munsi dufite abandi bakuru ba ikipe ya mbere urumva uyu munsi hari hari abakinnyi koko tukibiremo recrutement twahaye ibice hakaba n'abakinnyi noneho ntabwo ariko bikuru ko tudafitanye amasezerano hakaba noneho n'abakinnyi twamaze kwishyura amafaranga yose ubwo ndavuga mu bakinnyi twari dusigaranye hari ubwo ni nayo mpamvu nakubwiye nti tuzahura muri uwo mwiherero kandi hazavamo ibisubizo mu bakinnyi rero dufite hari uwitwa Artir Philippe ni umukinnyi w'umukamerone nawe twari tumufite muri sezo ishize hakaba uwitwa Bigirimana Isa we ni umukinnyi mushya mu ikipe ya Rayon Sports nta kibazo na kimwe anafite akaba Kiza Hussein Mugabo nawe ni umukinnyi twari dusanganywe akaba Idrissa Danyogo ni umukinnyi rutahizamu twari dusanganywe akaba uwitwa Habimana Hussein ntabwo arasinya amasezerano ko cyane ko ayo yari afite yarangiye ariko ni umukinnyi uri muri gahunda zacu no kuvuga ni umukinnyi we rwose ibyo kumvikana nawe navuga ko bisa n'ibyarangiye ariko noneho ku giti cye we yamaze no kuvuga ko nta handi yajya ubwo natwe icyo dusabwa nuko nawe mu batumiwe arimo ikindi nuko nawe bishobora tuzava mu mwiherero ajya gusinya n'umukinnyi tubara mu ikipe yacu tuzaba dufite hanyuma tukagira witwa Habineza Olivier n'umukinnyi nawe waruhasanzwe ni Petit Rutanga kubatamuzi nawe akina kuri gatatu akinisha imoso n'umukinnyi ndetse wamaze kuzamura urwego ku buryo n'umutoza Kasambungo Andre yashatse no kumubanza mu ikipe ya mbere ariko aza gusanga nta fite lisansi numwe mu bakinnyi nawe bari barakonfirimye ko ari umukinnyi mwiza ugomba kuba yazamurwa akaba witwa Hakizimana Adolphe uyu ni umunyezamu twakuye mu ikipe y'Isonga ndumva yaranakiniye n'ikipe y'abato y'igihugu akaba rero ari umuzamu uri ku rwego rwiza ku buryo n'ubu ngubu hari imikino imwe n'imwe yagiye akina dufite rero umukinnyi bita Iradukunda Axel nawe ni umukinnyi we wanakinnye ya turamuzi yobe mu Isonga dufite uwitwa Kayumba Soter nawe ni umukinnyi wacu dufitanye amasezerano
tukagira utwageze muri babakinyi mu gifite nibirarane bakayumba batanyogo dufite dufite kwizera Olivier eko numukinyi mushya we nta kibazo nawe dufitanye dufite uwitwa Manase Mutatu nawe numukinyi mushya dufite Mugisha Gilbert numukinyi wa ruhasanzwe dufite Mujyanama Fidel numukinyi mushya tukagira uwitwa Ndizeye Samuel numukinyi nawe wa ruhasanzwe dufite Nihoreho Arsene numukinyi mushya rutayizamu twakuye mu gihugu cy'u Burundi dufite Nishimwe Blaise numukinyi w'umumediateur akaba kubatamuza no muhungu wa Mateso Jean de Dieu twakuye mu ikipe ya Marine dufite uwitwa Nibiz Emmanuel kubamuzi neza bavuga ko umurebye tayimwe ni nk'amangwende akaba tukaba twaramukuye mu ikipe ya Etoile de l'Est numukinyi ukinisha imoso igihe ikipe ya Rayon Sports yajyagayo numukinyi ahubwo groupe y'abakinnyi icyo gihe barutanga bari muri équipe nationale baramuzanye bamukira mu ikipe nkuru ya Rayon Sports kuko twakinaga imikino myinshi na Etoile de l'Est abakinnyi ubwabo barashaka ku ko yaza ariko tubona ko bitashoboka icyo gihe tukomeza tumurebeshaho amaso abona recommandation yo kuza mu ikipe dufite uwitwa niyo mungeri Mike numukinnyi nawe warusanzwe mu ikipe dufite niyo nkuru Sajat numukinnyi twakuye mu ikipe ya Marine dufite Nizeyimana Miraf dufite uwitwa Nsengiyumva Emmanuel akuyungu uyu namubara nk'umuzamu wa gatatu yitwa Biganza ubundi dufite uwitwa Nshimimana Amulan numukinnyi nawe tubara nk'umukinnyi wacu warusanzwe dufite Omar Sidibe tukagira Rugwiro Herve tukagira Sekamana Maxime tukagira Sugira Ernest nawe numukinnyi Apele yarera yadutije sezo ishize uyu munsi rero turi mu biganiro byo kuba Apele yakongera kumuduha kandi ibiganiro navuga ko bigeze aheza ariko noneho nawe tukagira ibiganiro tugirana kugira ngo abe yaba motive ku buryo azaba ameze neza nawe afite ari mu mwuka mwiza dufite kandi umusore bita tumushime Artijan tukagira umusore bita Uwiringiye Imana Christophe abani ni bamwe mu ubu ngubu none ni bamwe mu bakinnyi abo ni bazitabira mu mwiherero aba ni bamwe mu bakinnyi dufite wongeyeho n'ababandi 10 abo bose bazitabira umwiherero uko ari mirongo tukagira na Alex uri muri Amerika utaraza we ntabwo azajya muri uwo mwiherero kuko Alex ntabwo araza n'umukinnyi ndumva ari mu bakinnyi ba mbere twatangaje ariko n'umukinnyi ugomba kuza recrutement rero ntago zirarangira mu ikipe ya Rayon Sports harabo tugishaka ndetse bigizwemo n'umuto uruhare n'umutoza ndetse na direction technique bafatanyije dusigaje recrutement nk'eshatu cyangwa inye bigendanye n'imyanya yifuza kuba yashyiramo abakinnyi abo bakinnyi bose nibahagera ngo bigendanye n'uyu mubare w'abakinnyi dufite birumvikana ko harimo hari giye yabona muri aba bantu harimo uwo yifuje ufite impano kurusha abandi akaba yamuzamura akaba uwo mu bandi bari muri iyi ekipe nakwita nk'iya mbere nabo yatiza ubwo bizava mu myanzuro y'umutoza niwuzi uzikorera iryo jonjora hanyuma kongeramo nabo bakinnye tuvuze tutararangiza cyangwa se tutaragura reka nanjye mbonereho mbaze narahoze nkurikirana ikiganiro ariko Jean Paul umuntu ikibazo cya mbere yakwibaza abakinnyi ba Rayon Sports bamaze amezi 5 badahembwa Sidike numvaga agenda bigarukaho bamaze amezi 4 baragiye muri chômage technique ubundi umuntu urengeje amezi 3 chômage technique agasa nkaho yatagaruwe yirukanwe ni byiza ko bamugane abayeho n'umwiherero kugira ngo babagaruye mu mirimo ariko ikibazo cya mbere n'abakinnyi urabona message ziba zisona benshi baba ari abakinnyi bandika ari usoma akavuga ati sindi umukinnyi wa Rayon Sports umuntu yakwibaza gahunda yo kubahemba yabihari wenda kuri umwiherero ni ikibazo hano umukinnyi ngira ngo nawe urabizi wabuga niko jari kayivuze ipfundo y'ibyo byose na ikibazo cy'amikoro amezi narashize ntabwo abakinnyi tubari mu amezi ane no ntagara amezi ane byose ariko ni ukwezi kwa gatatu Rayon Sports yemeraga kubahemba ngira ngo n'abakinnyi barabyemeraga twarabyemeranije rwose ukwezi kwa kane ndumva munabyibuka cyane amabaruwa namwe mwarayasomaga ukwezi kwa kane kwa gatanu kwa gatandatu kwa karindwi n'amezi ane hajye kwa kane ntibaguheze abakinnyi bakuretse
Ukwa kane ndavuga ukwezi kwa kane ukwa gatanu ukwa gatandatu kwa karindwi amezi ane muri chômage technique no kuvuga chômage technique n'uburyo twari twanabyumvikanye no mu mabaruwa twari twavuganye ntago twe tuzi gihe covid izarangirira ni twari tuzi ni gihe icyo gihe twari tukiri no muri total lockdown ntago twari tuzi igihe ibyo byose bizabera ariko igihe hari ni kimwe ni ibintu byoroshye hari ibyo amategeko ateganya hari nibyo hari ni inama FIFA yatugiriye ndetse na Ferwafa icyambere na hereyo nuko hagomba kuko yaba abakinnyi bahembwa kuko hari ibyo bakoreye ekipe hari ibyo batayikoreye na ekipe hari ibyo itakoreye abakinnyi ariko impande zombi zose ntabwo byaziturutseho kuko ntabwo arizo byinsira ariko nyine umuntu akibaza ubu en fait uwo mwiherere igituma uzaba n'igituma tuzaganira niho azabonera iryo gisubizo hari ni gihe wenda bazanaje yo banahemba hari ni gihe none bo bazanaje oya uriko tugufite nk'umuvugizi ikipe tukeneye kumenya makuru byinsira ariko ntabwo ibintu bijyanye no guhemba ubundi najyaga naravuga se kuba umuntu yahembwe ni inkuru ariko kubera ko haje iyo umuntu adahembwe yahembwe ibari inkuru noneho rero ubu ngubu icyambere ntabwo turimo ameza ane y'imishahara tubarimo ukwezi kwa gatatu urubyinsiri tugomba kukubahemba kuko baragukoze turanabyemera ndetse kandi muri uwo mwiherero tuzanaganira biranashoboka ko dushobora no kuvuga tute why not tutabahemba no kwa karindwi ibyo byose bizava mu biganiro ariko abakinnyi ba Rayon Sports bafitanye amasezerano dufitanye nuko tuganira ndetse ni nayo mpamvu twanabatumiye ngo tuganire wa mugani wabo bamenye se wa mugani turi abakinnyi ba Rayon Sports nkuko bari kubikubaza nabigarutseho hari ibihugu bidafite za zahabu bidafite za peteroli ariko bibayeho kubera ariko ugiye kureba mu yandi ma equipe ni ikibazo cyaguhira isi yose cyazo cyakubiye oya twafagaho na Arsenal akiza abakinnyi abakozi b'icomaje ibya Arsenal reka tubyihore ni sibi oya sukuvaga ho Rayon Sports awe ni ibibazo byo nyine ahubwo turebe hano imbere mu Rwanda byibuze andi ma equipe yabikoze ati byibuze tunareba andi ma equipe kuko ubona ko abandi benda bafite ubushobozi buhagije kuko twese nago tunganya ubushobozi barakomeje barahemba abadafite ubushobozi byibuze bahemba ibice kuri Rayon Sports rero amugani kuko mu rwego rw'amategeko iyo urebye ubona ko batakira abakozi mu rwego rw'amategeko ariko wa mugani byose biva mu biganiro by'impande zombi kuva Rayon Sports yafashije icyemezo cyo kubatumira nabo bakabemera kuza ubwo bamwe hari igihe banabivuga reka tuzarebe ko bazanasezera ariko nahagira agasezera ikipe ya Rayon Sports kuko hari nk'abo wasomaga kuri liste ukabona message mu kinyara kubwira ati sindi umukinnyi wa Rayon Sports urumva wa mugani numva gasidike insista kugira ngo ngo bose bazitabira ubwo byose bizanamenyekana nabyo ubwo kuri uyu wa gatandatu ni ku wa gatandatu ariko byanze bikunze ibyo ari byose ubona wasezeraye abafite ibyo yishyuza ekipe urumva rero kuba bahawe uwo murongo ubwabyo ni imwe mu nzira yo gukemura ni byiza kuko